twajeho n'iteka mugisha nka baniga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, aba ngiye kubasomera umugani waguruka kagoma aguruka nk'uko wanditswe na Edisiyo Bakame. Umunsi umwe umworozi yazindutse ajya gushakisha inyana ye yari yaraye izimiye mu mataha y'inka. Hari haguye imvura y'amahindu, abana bacyura izindi yo itarimo. Ajya mu gishanga arayishaka, ashakiza ku nkombe z'umugezi no mu rufunzo, ashakiza inyuma y'ibitare no mu masumo arayibura. Akomeza gushakishiriza mu mpinga z'imisozi no mu mwijima w'amashyamba y'inzitane, aho ibintu byose bifite inkomoko. Agaruka imusozi anyura mu nzira zuzuye ibyondo, aho inka zacaga arayibura. Ashakishiza mu bigunda bimusumba, yurira imisozi miremire ifite ubushorishori bukabakaba ibicu. Ubwo niko yagendaga ahamagara yizeye ko inyana ye ishobora kumwumva, uretse ko yari afite n'irungu. Yahamagaraga agwa na nyiramibande zirangira n'uruzi rusuma epfo mu kibaya. Ahagarara hejuru y'urutare arunguruka mu buvumo, areba ko atariho inyana ye yaba yagiye kwikinga imvura. Yunamutse abona ikintu kidasanzwe ku nkengero z'urutare hafi ye, ku buryo yahakoza imitwe y'intoki. Asanga ni agashwi ka kagoma kari kamaze umunsi umwe cyangwa ibiri gaturazwe. Kari kahanwe n'inkubi y'umuyaga wa ya mvura y'amahindu. Arambura amaboko agafatisha ibiganza byombi, yiyemeza kukajyana iwe ngo azakorore. Arataha akomeza no guhamagara inyana ye yibwira ko ishobora kumwumva. Ageze hafi y'urugo rwe, abana baza kumusanganira bagira bati ya nyana yicyuye. Biramushimisha cyane, nawe yereka umugore n'abana ka gashwi ka kagoma. Hanyuma arigengesera agashyira mu gikoni asusurutse mu mishwi n'inkoko, aho amasake yari azicungishije ijisho. Maze aravuga ati, kagoma ni umwami w'inyoni ariko tuzayitoza kuba mu nkoko. Nuko ibana n'inkoko imenyera imico yazo, abana bakajya batumira inshuti zabo kuza kureba iyo nyoni idasanzwe. Nubwo yari itunzwe n'utuvungukira bagaburiraga inkoko, ntibyayibujije gukura isa ukwayo bitandukanye n'izindi nkoko bari basanzwe babona. Umunsi umwe inshuti ya wa mworozi iramugenderera, bicara imbere y'umuryango w'igikoni batumura inkono y'itabi. Wa mushyitsi abonye ya nyoni mu nkoko aratangara ati, iriya ntabwo ari inkoko, ni kagoma. Umworozi aramwenyura ati, ni inkoko, itegereze neza, igende nk'inkoko, iteteza nk'inkoko, itora nk'inkoko, itekereza nk'inkoko, ni inkoko. Ariko mucuti we ntiyanyurwa, aramubwira ati, ndakwereka ko ari kagoma. Undi nawe ati, ngaho gerageza. Abana b'umworozi bafasha umushyitsi gufata ya nyoni. Nubwo yari iremereye yarayiteruye ayishyira hejuru ati, ntabwo uri uwo ku butaka, ntabwo uri inkoko, uri kagoma. Ntukwiye kuba ku butaka, uri uwo mu kirere. Guruka kagoma guruka. Inyoni irambura amababa nk'uko muri urwo rugo bari basanzwe babona ibigenza. Irarangaguzwa maze ibona batereye inkoko ibigori, irasimbuka nayo ijya gutora hamwe nazo. Umworozi araturika araseka ati, sinakubwiye ko ari inkoko. Bukeye ya nshuti iragaruka ibwira umworozi iti, umva rero wa mworozi, ngomba kukwereka ko iriya nyoni atari inkoko, ari kagoma. Mereza urwo rwego nkwereke. Ahagatira cya kinyoni mu kuboko kumwe, arwana no kurira igisenge cy'inzu yasumbaga izindi
cyanyereraga kubera ko gisakajwe ibyatsi. Umworozi yari yishwe n'ibitwenge agira ati irya ibiryo by'inkoko itekereza nk'inkoko n'inkoko. Undi yari aho ayumba yumba ku gasongero k'inzu afata umutwe akagoma werekeza mu kirere ati agira ati ntabwo uri inkoko uri kagoma ntukwiye kuba ku butaka uri mu kirere guruka kagoma guruka. Cya kinyoni kirongera kirambura amababa kiratitira amajanja yacyo yari afashe wa mugabo ararekura. Uyu nawe atera hejuru ati guruka kagoma guruka. Kimunyura mu maboko giserebeka ku rusenge kiraguruka no mu nkoko ngo ba abari aho bose barakwenkwemuka. Ku munsi wa gatatu kare cyane mu museke imbwa za wa mworozi ziramoka cyane wumva ijwi ry'umuntu uhamagara hanze mu mwijima. Umworozi yihutira gukingura asanga nanone ni ya nshuti iramwinginga iti rwose ndeka ngerageze iriya nyoni bwa nyuma. Umworozi arumirwa ati uza amasaha ayo ariyo niburake aho ni wasaze. Undi aramubwira ati ahubwo turajyana zana ya nyoni tugende. Umworozi agenda yitotomba yinjira mu gikoni anyura hejuru y'abana basinziriye asingira cya kinyoni nacyo cyari mu rinini arasohoka. Abagabo bombi bazimirira mu mwijima. Umworozi n'iroro ryinshi arabaza ati tugiye he. Mucuti we ati mu misozi aho wakuye inyoni. Umworozi arongera ati kuki se muri iki gicuku. Undi ati kugira ngo izuba rirasire mu misozi kagoma ireba noneho irikurikire mu kirere kuko ariho igomba kuba. Bagenda ikibaya cyose bambuka umugezi nyanshuti iri imbere. Cya kinyoni cyari kiremereye ariko yanshuti yiyemeza kugitwara wenyine ahubwo akihuta abwira mugenzi we ati shinguka naho ubundi umuseke ureya tutaragerayo. Bwagiye gucya umusozi bawugerereye barahuka hasi mu kibaya uruzi rutemba rusa n'umugozi unyura hagati y'ibyatsi bibengerana ugakomereza mu ishyamba n'imirambi werekeza ku nyanja. Ibicu byagendaga byeruruka kugeza aho birabagirana nka zahabu. Hari ubwo banyuraga ahantu haruhije cyane bagaca hejuru y'imanga cyangwa mu tuyira duto bakurira ibitare bakinjira mu buvumo bwijimye cyane bakongera bakabusohokamo. Bombi bari bananiwe bahagira cyane cyane uwari uteruye cya kinyoni. Ageze aho akebuka epfo mu kibaya abona ko bageze hejuru cyane hafi y'agasongero k'umusozi aravuga ati aha biri bushoboke. Buhoro buhoro umugabo ashyira cya kinyoni ku nkengero y'urutare akerekeje iburasirazuba atangira kukiganiriza. Wa mworozi araseka ati urarishwa n'ubusa yumva imvugo y'inkoko gusa. Inshuti ye iramwihorera ikomeza kuganiriza cya kinyoni agitekereza ibyiza by'izuba uko riha ubugingo ibiri ku isi byose uko riganje mu ijuru uko ritanga umucyo buri munsi. Nuko ati reba ririya zuba kago nirireguka ugurukane naryo ukomoka mu kirere nturi wo ku butaka. Ako kanya imirasire y'izuba isakara imisozi umucyo ukwira hose. Izuba ryuje icyubahiro rirasira kuri ba bagabo ribatera ibikezikezi mu maso. Kagoma nayo irambura amababa isuhuza izuba yumva mu moya yayo agasusuruko gatanga ubuzima. Umworozi aho yari yanumye inshuti ye irakomeza iti ntabwo uri uwo ku butaka uri wo mu kirere guruka kagoma guruka.
agenza umugongo ahagarara iruhande rwa wa mworozi ubwo buri kintu cyose ngo cwe ntashakomaga kagoma izamura umutwe irambura amababa amaguru iyashyira imbere ifatisha amajanja ku rutare nuko igihanganye kagoma nta kunyeganyega yerekeza imbere yumva umuriri w'umuyaga urusha imbaraga inyoni cyangwa umuntu iratwarwa irazamuka irazamuka maze umucyo w'izuba urayikingiriza ba bagabo nibongera kuyibona he no kuzongera kuba mu nkoko igihe wayarahahera umugani wa kagoma uyu mugani wahimbwe na Egri iyo Egri yacaga uyu mugani wa kagoma yakundaga gusoza agira ati bene wacu banyafurika twaremwe mu ishusho y'Imana ariko abantu badushyizemo gutekereza ko turi inkoko natwe dukomeza kubyemera kandi turi za kagoma ntimugashimishwe n'ibiryo by'inkoko rambura amababa aguruka